hashize imyaka myinshi yabarirwa no mu binyejana bitari bike intambara nazo zirwanwa mu izina ry'ibihugu zikarwanwa n'abasirikare mu mpuzankano zimwe z'urugamba munsi y'amabendera ahuzwa n'ibihugu birwana zikaba ingabo z'ibyo bihugu mu buryo bweruye kandi buzwi. Nuko hose mwese twakomeje kugenda tubona abasirikare b'Abanyamerika mu ntambara barwana imyenda imwe n'ibendera rimwe rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku ntugu zabo ndetse n'ibindi birango by'igihugu nyine cyabo n'ingabo z'ibindi bihugu mu zindi ntambara nuko nguko byakomeje kugenda. Nyamara ubu hirya no hino mwese nanone intambara zirarushaho kurwanwa n'abandi batari abasirikare b'ibyo bihugu mu buryo bweruye kandi zirwanwa mu izina ry'ibyo bihugu private military companies PMCs ingabo zigenga abandi batabura kwita abacancuro buri gihe abo bakarwana intambara ubundi zari zisanzwe zigenerwa ingabo z'ibyo bihugu. Nuko wumva buri munsi nka Wagner ngo yigaruriye meji muri Ukraine irwana n'Uburusiya abo nyine ni nabo bari kwisonga mu bagaruka aho ubu ngobo cyane PMC y'Abarusiya yitwa Wagner ariko ntabwo ari bo bonyine ni business ngari. Hafi buri gihugu cyose cyateye imbere mu by'igisirikare kenshi no kwikorera intwaro nacyo kigiye gifite ibigo nk'ibyo by'abacancuro igisirikare cyeruye ariko kigenga n'imitwe myinshi cyane ya gisirikare rero yashinzwe hirya no hino mu bihugu muri ubwo buryo bw'ubucuruzi bushingiye ku ntambara ndetse no kurinda umutekano. N'uruganda rwa miliyari nyinshi cyane birumvikana z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibyo bihugu nyine byinshi byateye imbere mu by'igisirikare bibirimo nta na hamwe badafite ibigo nk'ibyo byohereza abarwanyi mu ntambara hirya no hino mu mahanga ntibisabe none ho kwaba ari ingabo zabo byeruye zerekezwayo ahubwo bakaba bo barwanyi b'ibigo byabo byigenga by'ubucuruzi mu by'igisirikare intambara no gucunga umutekano PMCs baba ari igisirikare cyeruye kigenga cy'ubucuruzi n'inyungu byitwa ko ari z'abantu ku giti cyabo igihugu bakomokamo kikaba kizwi na bose nyine ko ari ikigo nk'ibindi byose by'ubucuruzi igahinduka business mu zindi ariko nta bendera runaka ry'igihugu bahuzwa nacyo n'abacancuro nyine. Aho rero kubera ukuntu abarwanyi b'ibi bigo banyanyagijwe hose mu ntambara zibera mu bice bitandukanye by'isi bakora ibyaha nabo bitabarika by'intambara bikarangira bimeze nk'aho nta n'uwabibazwa nta Leta n'imwe y'igihugu cyari cyo cyose ishobora kubazwa ibyabo barwanyi babo bakorera aho baba boherejwe muri izo ntambara. Mu 2007 habaye ubwicanyi bukomeye ahitwa ni Sur Square ni muri Iraq. Aho ngaho abarwanyi b'ikigo cyigenga cy'Abanyamerika Blackwater bari bahawe ikiraka na guverinoma n'ubundi yabo ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyo kurinda umutekano mu mujyi wa Baghdad. Aho muri icyo cyanya cya Nisur baharasiye abaturage barenga 20 baricwa ababarirwa muri 30 bose barakomeretswa. Ikiraka cyo cyari ikihe cyari ukurinda abakozi ba ambasade yabo muri Iraq hatirengagijwe n'ibihumbi byinshi cyane by'ingabo bari bahafite. EPMC cyangwa se ikigo cy'ubucuruzi kigenga mu by'umutekano n'intambara Blackwater nacyo nyine ni cy'abacancuro b'Abanyamerika nk'uko umva Wagner y'Abarusiya ubu ngubu n'abandi benshi uvanye aho abo Banyamerika n'Abarusiya nabo bafite ibindi bigo byinshi cyane bashinze bigahinduka igisirikare byita ko kigenga n'abacancuro mu ntambara hirya no hino mwese. Iyi Blackwater y'Abanyamerika abarwanyi baho bahawe amasoko menshi cyane n'ibiraka mu bihugu byinshi cyane by'amahanga mu myaka yashize nibo bari barazengereje abantu ntabwo yari Wagner ndetse vuba ahangaha bagarukwagaho cyane muri Iraka mu masezerano y'akazahwana na za miliyari nyinshi cyane bahawe n'igihugu cyabo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibyo Wagner uzumva ikora byose rero nta gishya n'abandi bose barabikora. Ubungo bumanyeshi PMC ni business nini cyane yakayabo kamadolari y'Abanyamerika abarusiya nabo baza kwisonga noneho mu kugira ibigo nk'ibyo by'abacancuro bakabyifashisha ubu ngubu nabo mu ntambara nyinshi cyane muri Afrika ndetse no mu burasirazuba bwo hagati byose bikajyana nyine n'uwabashije kwegukana isoko nta kindi. Abashinwa nabo bibafasha cyane mu kurinda project yabo bita Belt and Road Initiative ndetse n'inyungu zishingiyeho. Nyamara ntabwo birangiriraho ngaho kuko ahubwo n'abakora iterabwoba nabo basigaye barashinze za PMC zabo bakaba barwanyi nabo batoza abandi iryo terabwoba mu bice byose byese nabo bakabyishyurirwa akayabo k'amafaranga bafite nk'ikigo cyabo Mahalma Tactical mu gihe hari abandi bigisha aba batoza ubuheza nk'one bwa Kiislamu abo bandi nabo baba batoza intambara bakabafasha no kuyobora ibyo bitero by'iterabwoba. Urero ku bihugu byinshi byateye imbere iyo ibintu bitangiye gukomera ndetse no kugaba ibitero bikaba bishidikanywaho cyane cyangwa se ibindi bikaba byagenda nabi icyo gihe ibihugu byinshi birarushaho kwekoreshereza ibigo byabo nk'ibyo by'abacancuro hakaba aribo bahabwa ibiraka bakoherezwa mu ntambara nk'izo maze nanone ibiziberamo byose Leta z'ibyo bihugu zikabona uko zibyigurutsa neza ibyaha byahakorerwa byose icyo gihe bavuga ko ari abo bacancuro babibazwa benshi nta n'uwamenya abaribo imyirondoro yabo ikomeza kugirwa ibanga cyangwa se n'abayobozi babo nta usa abaribo
biba bizwi gusa n'inzego z'umutekano mu bihugu ibyo bigo byashingiwemo barangiza bakabakingira ikibaba bikarangiriraho ngaho. Ubu rero mu gihe uwo nguwo umaze guhindurwa umoderi mushya wo gukora intambara mu isi, ibihugu bigahitamo gusimbuza abasirikare abacanshuro babyo bakorera ibyo bigo byigenga PMCs, hari bazwi uko ibintu byageze aho ngaho kandi bikamera nk'ibyarangije kumvikanwaho na bose hatitawe ku byago byinshi cyane bibivamo. Business ya za PMCs, ibyo bigo by'abacanshuro byahindutse igisirikare gishya kigenga mu bihugu bitandukanye mu isi, ifite amateka ahera mu kinyejana gishize cya 20, ni nabwo byatejwe imbere cyane. Ikibuga kigari cy'intambara z'aba bacanshuro ahanini icyo gihe cyahise gihindurwa Afurika ya nyuma y'ubwigenge. N'abacanshuro benshi b'abanyamahanga bahinduye ingenzi cyane mu migambi y'ubugambanyi bwo guhirika ubutegetsi bushya bwari bumaze gushingwa mu bihugu bitandukanye bya Afurika muri ibyo bihe. Nanone ubundi butegetsi muri Afurika yo muri ibyo bihe nabwo bwagiye bubifashisha abo barwanjye b'ibyo bigo by'abanyamahanga ahanini mu kurwanya imitwe nayo mishya y'inyeshyamba. Gary Scobb yanditse igitabo kivuga ku bikorwa by'abacanshuro b'ibigo byigenga bya gisirikare, ati hari amatsinda yadutse y'abantu ku giti cyabo cyangwa se n'ibyo bigo by'ubucanshuro byizwe kandi bikora mu buryo buzwi na Leta zaho byashingiwe, bahise bahabwa ibiraka mu ntambara n'ubutasi hirya no hino mu isi, cyane cyane muri Afurika nko muri Congo mu 1963. Na gatatu inyeshyamba zari zishyigikiwe n'abakomunisti zatangije imirwano muri icyo gihugu, hahamagajwe abacanshuro bafasha Leta barabarwajya barabatsinda. N'abacanshuro bari bayobowe icyo gihe n'Abanyafurika y'Epfo bahimbaga Mad Mike. Bwa mbere ni Moise Chombe muri Katanga wari wabahamagaje mu kwigumura ashinga igihugu kigenga muri iyo ntara. Uyu Mad Mike umwongereza w'umunyafurika y'Epfo w'umuzungu wari warahawe ikiraka hamwe n'abacanshuro b'ikigo yari ayoboye, yivugiye icyo gihe ko muri Congo bishe abantu bagera mu 10,000. Mad Mike mu biganiro bye muri icyo gihe ati, mu by'ukuri ikishimisha njyewe n'ubwo bucanshuro nyine ni ukuyobora abantu banjye. Abarwanyi nyabo atari udusore tumeze nk'abagore n'abakobwa cyangwa abatinganye, abarwanyi nyabo ubundi tukajya mu biraka byose baduhamagajemo. Imyaka igera muri 20 y'ibyaha byahakozwe byose mu ntambara n'abacanshuro Mad Mike yari ayoboye kimwe n'abandi hirya no hino mwese byihariye no muri Afurika ya nyuma nyine y'ubwigenge, byatubye mu 1989. Noneho umuryango w'abibumbye l'ONU ukoranye inama n'ibiganiro byihariye ku kibazo cy'abacanshuro ndetse n'ibigo bakorera muri iyo business byiswe Missionary Confession. Bagerageje icyo gihe guca ibyo by'ubucanshuro mu ntambara ndetse no kubuza ibihugu abo bacanshuro bose bakomukagamo kwemera ko akomeza kubaha ibigo byabo byigenga nk'ibyo ngibyo kugira ngo kandi bye gukomeza kubona n'intwaro. Nk'uyu Mad Mike muri Afurika y'Epfo wamamaye nabi cyane muri Congo, yari umwongereza ariko afite n'ubwenegihugu bwa Afurika y'Epfo, ari naho nyine ikigo cye cy'abacanshuro gikorera nta nkomyi. Nyamara ibyo biganiro byose ntacyo byagezeho kuko kwitana abo barwanyi abacanshuro ubwabyo nabyo ntabwo byumvikanweho mu buryo bw'amategeko. Byari ibigo byemejwe n'amategeko byigenga muri ibyo bihugu kandi bihabwa akazi n'ibiraka na Leta z'ibihugu ku mpande zombi, haba mu bihugu ibyo bigo byashingiwemo cyangwa se no mu ntambara babarizwamo mu mahanga bagafatanya intambara n'ingabo za Leta mu bihugu barwaniramo. Mu kugira ubugenzuzi bwose noneho kuri business, henshi ibyo bigo bya gisirikare byigenga byagiye bihindurirwa imikorere n'amategeko abyemerera kubaho no gukora, bituma bihinduka ibigo binini cyane kandi by'ubushobozi bukomeye, ahubwo ku buryo bimwe bifite ingengo y'imari n'intwaro zisumba kure by'ingabo za Leta z'ibihugu bitari bike mwese. Intambara ya kabiri yese ne y'ubutita bikirangira ibihugu byinshi mu Burayi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Uburusiya ubwabo, aho hose hari huzuye abantu benshi bahoze mu gisirikare batakikibarizwamo, abandi ari abashomeri mu mihanda ntacyo bafite cyo gukora, kandi ni nako hose hari intwaro nyinshi cyane mu baturage, izindi zigenzurwa n'abantu ku giti cyabo kugeza ku bifaru, indege z'intambara n'amato y'intambara. Aho hose niko hatangijwe ibitekerezo byo kureba uko abo bose bavuye mu gisirikare kandi bafite n'ubumenyi buhagije n'ibyo bikoresho byose by'intambara byabyazwa umusaruro n'amafaranga bikagira n'izindi nyungu byinjiza mu bikoranire n'ibindi bihugu byaberagamo intambara hirya no hino mu isi, ariko no mu bikorwa nanone byo gutoza abasirikare mu bindi bihugu ndetse no kubagurisha ahubwo izo mbunda zari ziganjemo izishaje zitanagifite ibyo zamazwa byihariye muri ibyo bihugu byateye imbere nyine mu gukora intwaro, ariko ahandi haberaga intambara harimo nko muri Aziya no muri Afurika batikorera intwaro kuri bo zari ingenzi cyane. Nuko byageze mu myaka y'1990 ibihugu byinshi noneho mu burengerazuba bw'isi byaravumbuye neza ko gukora intambara binyuze muri ibyo bigo by'abacanshuro bigenga, ariko n'ubundi bagenzurwa na Leta zabo bakoherezwa mu mahanga, iyo ngiyo yari intwaro bwayihambaye mu mibanire n'amahanga n'ubugenzuzi bwabo hirya no hino mu bindi bice by'isi. Ubucanshuro bwahise buhabwa ijambo kuri bose.
Uko ni nako mu ntambara zo mu cyahoze ari Yugoslavia abanyamerika birinze koherezayo byeruye ingabo zabo ahubwo boherezayo abacancuro bo muri PMCs zabo abari bo barwana banatoza ingabo za Croatia. Ibyo byose nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika zabikoraga mu buryo bwo gukwepana n'ibihano byajyanaga n'ikomerwa Loni yari yarashyizeho amategeko y'uko intwaro n'imikoranire yari yose mu bijyanye n'igisirikare bitakongera kugezwa muri icyo gice. Ntaho Loni noneho yashoboraga guhera ngo ibona bishyiriraho ibihano nk'ibyo ngibyo kuko amategeko yihariye cyane ku bigo nk'ibi ngibi by'abacancuro bigenga binakora ubucuruzi bushingiye ku nyungu z'abantu ku giti cyabo mu gihe nta n'amategeko y'ibihugu byabo babaga barenzeho nkaho mu ntambara muri Yugoslavia. Uko Wagner y'Abarusiya igarukwaho cyane ubu ngubu mu ntambara zibera hirya no hino mu isi niko hagarukwaga cyane ku bacancuro noneho b'Abanyamerika bo mu mutwe ya mpera ahubwo bo banashinjwaga gukora genocide mu baturage b'Abaserbe. Abaserbe barokotse ubwo bwicanyi bwakorwaga n'abacancuro b'Abanyamerika bafatanyije n'Abanyakroatia bagejeje ibirego byabo muri Loni baburwa bumva bongera kurega bo bacancuro kandi mu nkiko ziwabo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo zibatera utwatsi. Bavuga ko iby'abacancuro babo bakorera mu mahanga birenze kure cyane ifasi y'inkiko zabo ko nta buryo bashobora no kwakira ibyo birego guhera ubwo abacancuro mu bigo nk'ibyo ngibyo nta uzaho yabarega. Ibyo bakora byose mu ntambara barwana akazi kabo ni ukurwana nyine ariko nabi byababaho byose nta wundi biba bireba nibo bwabo bireba. Ni ibigo nk'ibyo byinshi cyane rero byagiye bishingwa mu bihugu byinshi bambwe ntabwo babura kubita amabandi abasahuzi n'abicanyi bashyigikiwe kandi bakingiwe kibaba na Leta z'ibihugu byabo aho ngende ibyo bigo biba byarashingiwe mu gihe bakora ibyo bashaka uko babyumvaho barwanira nta ugira icyababaza mu ntambara zose bakora nyine. PMCs iyo yahindutse business nayo yemewe n'amategeko abacancuro bazwi mu bihugu byabo amabi yose bakora nayo atangiye gusumba ahubwo nakorwa n'imitwe y'iterabwoba y'icyore cyabarishingiraho cyose nyamara kuko bashyigikiwe nyine na Leta z'ibihugu bikomeye nta n'ubatunga urutoki. Debra Avant n'umwarimu mu by'umutekano mpuzamahanga n'imibanire y'ibihugu muri kaminuza ya Denver muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ati Loni icyo yagerageje gukora ku ikubitiro cyabaye kureba uko aba barwanyi banakwitwa amategeko yabagenga n'imikorere yabo n'ibitekerezo gusa byashyizwaho ngaho bizamurwa kugeza mu bihumbi bibiri ariko no kugenda uko byaganirwaho ubwabyo ntabyo bigeze babasha kumvikanaho barabiretse. Nyamara nkuko byari byatangijwe ibiganiro mu 1989 mu 2001 ryabaye itegeko rya Loni ryo guhagarika ibyo bigo by'abacancuro byose n'izo business zikavanwaho nyamara ni ibihugu 37 byonyine byemeye kubishyiraho umukono ari itegeko ritagira agaciro muri ubwo buryo kuko ibihugu byinshi byo buhangange bukomeye mu by'igisirikare ari nabyo bicuruza ubwo bucancuro biritera ishoti abashinwa abanyamerika abarusiya abongereza ndetse n'abandi banze kurisinya business yabo barayikomeza kugeza n'ubu ngubu nta nkomyi. Ni nabwo kandi muri uwo mwaka hakorwaga ibitero by'iterabwoba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo zatangije intambara yo kurwanya iterabwoba hose mu isi uhereye ubwo ngubwo iyi business y'abacancuro nibwo narone yongeye gutera imbere cyane kurushaho hashingwa n'ibigo nk'ibyo ngibyo bikiriho kugeza n'ubu ngubu. Mu ntambara muri Iraq aho nyine Leta Zunze Ubumwe za Amerika zakoresheje abarwanyi barenga 150,000 b'ibigo by'abacancuro babo mu bigo byigenga bya gisirikare. Ibyo byose ku mpamvu zitandukanye zirimo kuva kuko bayi imibare y'abasirikare babo bicirwa mu ntambara idashobora kumenyekana mu buryo nyabwo umubare w'amafaranga akoreshwa mu ntambara kugeza ku kwetarutsa uruhare urwarirwo rwose abasirikare babo bagira mu byaha by'intambara. Ibyo byose bikegekwa kuri ibyo bigo PMCs umuntu n'umwe atabinyaho arega cyangwa se ngo bizagire n'icyo bitanga niyo yarega kandi wagira ibisobanuro n'abicyabazwa icyo gihe mu byakorewe mu ntambara zikorwa n'abo bacancuro. Nizo nyungu Leta nyinshi z'ibihugu zibona muri ibyo bigo by'abacancuro kimwe no kubohereza mu ntambara zibera ahandi bagasinya y'amasezerano y'imikoranire adatandukana cyane n'ubusahuzi. Nuko ngo ku ngubu rero hamamaye cyane Wagner Group y'Abarusiya kuva mu ntambara zo muri Donbass muri Ukraine irakura na business yabirazamuka cyane abarwanyi babo banyanyagira n'ahandi henshi mu isi harimo muri Syria basubira muri Ukraine mu ntambara iri kuhabera ubu ngubu boherezwa muri Libya, Centrafrica, Venezuela, Mozambique, Chad ndetse n'ahandi. Muri rusange iyi business Abarusiya bayishyize ku rundi rwego babona n'amasoko mu bindi bihugu byinshi kurusha n'Abanyamerika n'abandi bafatanyabikorwa babo. Ariko kandi hakaba n'undi mutwe w'abacancuro b'Abanyamerika wa Academy. Aba nabo babamaye henshi cyane mu isi abacancuro babo barwanye kuva mu cyahoze ari Yugoslavia bajya muri Iraq bahawe n'ibindi biraka mu Buyapani byo gushinga y'uburyo bukumira ibisasu mu kirere boherezwa kandi n'ahandi henshi mu biraka by'intambara ndetse no gucunga umutekano.
hari abandi bacanshuro nabo bikigo kigenga Define International abo ngabo nabarwanye nabo bahurizwa hamwe biganjemo abasanzwe bafite ubumenyi runaka mu gisirikare n'intambara bava mu bihugu bitandukanye mwese bakagira icicaro gikuru Limba muri Peru aba nabo bagaragaye mu biraka byinshi by'intambara no gucunga umutekano kuva muri Dubai Philippines Sri Lanka Iraq ndetse n'ahandi Define International nabo nabacanshuro ahanini bakorana n'abanyamerika binyuze mu kindi kigo cyabo nk'icyo ngicyo cyitwa Triple Canopy nacyo cy'abacanshuro b'abanyamerika ibiraka badashaka gukora ako kanya kenshi ni Define International babiha hanyuma nk'ibyo ngibyo nabyo bidahagije rero mu gihe wumva abacanshuro ba Wagner Group ubu ngubu yabarusi yigarukwaho kenshi abandi ntibaburi kuyihuza n'iterabwoba n'ibyaha umurundo uba wagira ngo niyo PMC yonyine baho cyangwa se n'abarusi yagusa abacuruza ubucanshuro ariko ntabwo ariko bimeze nta nubwo ari nabo bazi imbere muri iyi business habe na gato L'ONU nayo mu kwijejesha gukomeye ivuga ko ishaka ko ubwo bucanshuro bukorwa nka business zishingirwa muri ibyo bihugu bwose buvanwaho nayo ubwayo n'abacanshuro ba AGS Defense Services ikoresha bafite abarwanyi bagera mu 5,000 abo ngabo ni inzobere mu by'intambara mu buryo bwose bushoboka bakorana na L'ONU bagakorana na guverinoma ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ibigo bikomeye bicuruza petrole ngo barinde umutekano w'abakozi n'ibigo byabo n'abarwanyi nabo bigeze kugarukwaho cyane mu myaka yahagana mu 2005 nabo bagaragaye barasa abaturage b'abasivile muri Iraq AGS Defense Services ifite icyicaro gikuru muri Scotland igakorera mu bihugu birenga 60 byose L'ONU nayo ibitabaza mu gucunga umutekano w'abakozi bayo no mu bindi biraka bitandukanye birimo ubugenzuzi bw'intwaro gutegura ibisasu hirya no hino ndetse n'ibindi byinshi hari kandi n'abacanshuro ba G4S ikabarizwa mu Bwongereza ni kimwe mu bigo binini cyane mwese by'abacanshuro ku buryo bakorera mu bihugu birenga 120 Wagner ni nk'akana gato cyane imbere yabo ubwabo mu birango byabo bavuga ko babasha kugeraho leta z'ibihugu n'ingabo zabyo batagera mu Burayi hose kimwe no muri Amerika bisa naho nta gihugu na kimwe ahubwo kitabarizwa nk'ibigo nk'ibyo ngibyo by'ubucuruzi bwegenga byose bikora ubucanshuro cyangwa se gucuruza nyine bijyana n'intambara nkuko umva no muri Afrika hagarukwa cyari kuri Wagner nyamara ntabwo ari wo mutwe wongere w'abacanshuro hakorana na leta z'ibihugu Mozambique iheruka guhuruza isi yose mu gihe abarwanyi b'amahama akarishye ya Islam bari bayisumbirije ubu ngubu hakaba habarizwa ingabo z'ibihugu tabara mu bo yahuruje harimo n'abacanshuro b'abanyafurika yepfo bo mu kigo DAG ntabwo ari ingabo za leta z'ibindi bihugu gusa zihabarizwa abacanshuro b'ibigo CICI na Academy by'Abanyamerika nabo biganje mu bihugu byinshi muri Afrika kimwe n'ibigo by'ubucanshuro by'Abafaransa nka Secopex cyangwa AGS Defense Services na G4S y'Abongereza mu bihugu bitandukanye byo muri Afrika ahubwo habarizwa n'abacanshuro b'Abanya-Ukraine nk'abo mu kigo cya Omega Consulting Group ndetse na Xeres cy'Abadage naho mu bihugu nka Sudani, Libya, Mauritania na Misiri habarizwa n'aho abacanshuro tabara b'ikindi kigo cy'Abadage cyitwa Asgard Nibyo gusa tubaye tugarutseho kuri iyi business y'abacanshuro imaze gufata intera ikomeye cyane mwese igakorwa buri gihe mu bufatanye bw'ibyo bigo na leta z'ibihugu bishingirwamo n'abarwanyi basigaye boherezwamo ntambara nyinshi basimbura ingabo za leta z'ibihugu bakarwana kandi mu buryo kugeza ubu ngubu nyine bimera nk'aho bigenga nta wagira icyababaza na kimwe mu bibera aho bakorera intambara zabo kuko baba atari abasirikare byitwa ko ari ab'igihugu runaka ni ikibazo cyihariye kandi gifite intera ihanditse cyane kurusha uko ubu ngubu hirirwa hagarukwa cyane kuri Wagner y'Abarusiya nayo imaze kwagura cyane amasoko n'ibiraka byayo ariko muri rusange iyo ngiyo ni ikigo kimwe gusa kitari na kinini cyane ahubwo gitangaje ugereranije n'ibindi byashingiwe mu bindi bihugu bikagenzurwa na leta z'ibindi bihugu byinshi ubu ngubu birimo n'ibihanganye n'Abarusiya muri Ukraine niyo mpamvu buri gihe wumva abacanshuro ba Wagner buri kanya Wagner ukagira ngo nibo bonyine boherezwa cyangwa se bakigikiwe na leta y'igihugu runaka mwese ariko mu by'ukuri ni business ifunguye hafi kuri bose ababishoboye mu gihe nyine babasha kuba barateye imbere mu by'intambara n'igisirikare barikorera intwaro ndetse na L'ONU ubwayo yagerageje no kubica barabyanga bose kugira ngo bakomeze nyine ubwo bucuruzi no kwidegembya bakora ibyo bashaka mu ntambara kuko abo bacanshuro baho nta naho baregwa ntihanagire leta yariyo yose byeterirwa ibindi byose byavugwa ku bacanshuro bihinduka uburyarya n'ibinyoma gusa biri aho ngaho bose ababishoboye ni business bakora gusa nyine bigasaba kenshi ibihugu byifite byikorera n'imbunda n'abasasu n'ibindi bikoresho by'intambara byinshi biba bigura akayabo
mu gihe ku rundi ruhande ibihugu byo bya mikoro make n'ubundi biterwa inkunga mu bya gisirikare usanga n'ingabo zabyo ubwazo zibura byinshi mu bikoresho by'ikoranabuhanga rigezweho byabagora cyane na bugushinga ibigo nk'ibyo ngibyo byigenga by'abacancuro mu gihe no kubaka igisirikare ubwacyo cya Leta bigoranye cyane kugira ngo kibe cyagira mikoro n'ikoranabuhanga rigezweho mu by'intambara bikenewe byose ni business rero iharirwe ibyo bihugu nyine byateye imbere cyane ubucancuro mwese bukaba ariyo sura bufite kugeza ubu ngo muri business ya za miliyari mu rundo wazo w'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nibanga rikomeye cyane ku buryo buhinduka ubucuruzi mu masezerano y'ibanga hari n'abafite icyo baziho bagerageza ubwabo na bukwibeshya ko batazi kugira ngo ntirizigere rigera naho rigarukwaho bibaho. iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turabafatanya bikorwa kandi ba Positive BGH. Turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagira na ibikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building, etaje ya kabiri, mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 087-48-44-21-27, cyangwa nanone kuri 087-48-44-63. iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts.